Muraho neza abakunzi bacu bahora dukurikirana umunsi ku munsi. Ini ya YouTube channel yanyu Driving College School TV, aho tuba tuje kwakosora ikizame kiba cyakozwe uyu munsi kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije, kugira ngo nitugerwaho tuzatsindiye ku manota hejuru kandi bitatugoye. Kino soka kugira dukosora ikizame nk'iki ntabwo bigoye. Fata agapapuro, ugafata ikaramu, ukagenda wandika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro. Murabizi ikibazo kimwe kiba gifite ibisubizo bine, ukaza kureba amanota uragira kuri 20 mwa kino kizame cyakozwe. Mbibutsa ko ibibazo biragaruka, niyo mpamvu dukosora bino bizame biba byakozwe. Ushobora gukosora kino kizame kimwe cyakozwe, wazagirwaho mu kizame cyawe ukabona hari ibibazo 5 byagarutse byo kino kizame kimwe wakoze, hari ibibazo 7 byagarutse. Rero kugira ngo uzakore rimwe utsinda, bigusaba kubona imyitozo ihagije kwa bino bizame biba byakozwe. Mbibutsa kanda subscribe niba utari wayikanda, kugira ngo ikizame gishya kizeho, kugira ngo isomo rishya kizeho. Murabizi ngenda bategura amasomo yo kugira ngo murusheho gukosora bino bizame bitabagoye. Bino bibazo mujye murabikosora biboroheye, ngenda nyabashyiriraho, hari nayo ndi kubategura kugira rero ujye uyabonera ku gihe. Ukanda subscribe aho hasi. Mbibutsa ko code ziri kuboneka waba uri hose mu gihugu, twandike cyangwa uduhamagare kuri 0789931623 tubigufashemo. Ukeneye kwiga by'umwihariko uri kure, ufite akazi katagukundira ngo uze twigane mu shuri, naho ukoresha nimero. Ukeneye kwiga computer, tukaba twanagusanga iwawe mu rugo cyangwa tukagusanga aho ukorera tukakwigisha, duhamagare kuri 0789931623. Ndakeka ko mwamaze gufata udupapuro rero, ndakeka ko mwamaze gufata udukaramu. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere cyabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Tegereza neza, icyapa dufite gifite ishusho. Iyo wavuze ishusho ni gutyo uri kukibona kimeze. Ese uri kubona ari uruziga, ese uri kubona ari mpande 3 cyangwa uri kubona ari mpande enye? Ishusho ni mpande 3, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera ndetse n'ibirango by'umukara. Ese kino cyapa gisobanura iki? Mbere yuko umenya ubusobanuro bw'icyapa, uramaze ukamenya ese kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda. Rero kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira. Rero kino cyapa gisobanura iki? Hano hari ibisubizo bine baduhaye. Aravuga ngo umuhanda ugabanyishwemo ibisate bibiri. Beka ngo umuhanda ugabanyishwemo ibisate bine. Seka ngo inzira y'icyerekezo kimwe. Deka ngo kugenda mu muhanda ubisikanirwamo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanyacyo ari ikihe? Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri ucyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ese igisubizo cy'ukuri ni A, ese igisubizo cy'ukuri ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano rero cy'ukuri nta kindi ni D, ukugenda mu muhanda ubisikanirwamo. Kino cyapa bakunda kugishyiraho iyo uvuye mu nzira y'icyerekezo kimwe, noneho waba ugeze mu muhanda ubisikanirwamo bagashyiraho kino cyapa kibura kugira ngo kikubwire ko wageze mu muhanda ubisikanirwamo, kugira ngo wubahirize amabwiriza yo mu muhanda ubisikanirwamo. Mubarize umuhanda w'icyerekezo kimwe ni wa muhanda uba ugomba kugendamo ugakomeza imbere paka uvuyemo utakata ngo usubire inyuma cyangwa guhindura icyerekezo. Rero kugira ngo bakwereke ko wavuyemo none wagiye mu muhanda ubisikanirwaho, aho ushobora guhindura icyerekezo cyangwa ukanyuranaho, bashyira kino cyapa kiburira kugira ngo kikuburire. Ndakeka ko rero aramaze guhitamo D, ndakeka ko aramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifungane yagenewe gusa. Yagenewe bande? Aravuga ngo abanyamaguru. Beka ngo ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri, ubwo ari kuvuga hano nk'amapikipiki, volomoteri. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, abanyamaguru n'ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri. Naho D ikaba nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iyo bavuze ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, babashatse kuvuga ngo A ntabwo ari igisubizo cy'ukuri, B ntabwo ari igisubizo cy'ukuri, ndetse na C ntabwo ari igisubizo cy'ukuri. Hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Mbibutsa ko code ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare kuri 0789931623 tugufashe kubona code mu gihe gito aho waba uri hose mu gihugu. Ushaka kwiga by'umwihariko, ufite akazi katagukundira ngo uze twigane mu shuri, naho ukoresha iyo nimero tukakwigisha mu gihe gitoya. Ukeneye kwiga computer, uratwandike cyangwa ukaduhamagara kuri iyo nimero tukagusanga aho uri, haba mu rugo cyangwa ahantu ukorera, twagusanga twakwigisha computer wazagirwaho mu kizame cyawe. N'ubu ufite imbogamizi ngo computer yakunaniye, rero mutwandike cyangwa muduhamagare kuri 0789931623 tubibafashemo. Hano rero ibisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa abanyamaguru ndetse n'ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo
Cya gatatu kirabaza ngo umurongo uciyemo uduce umenyesha hegereye umurongo ushobora kuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera, utwo turanga cyerekezo tumenyesha. Ese tumenyesha iki? Iravuga ngo igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira, beka ngo hegereye umurongo ukomeje. Seka ngo igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo, beka ngo A na C nibyo. Ikaba ari igisubizo cy'ukuri, igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira, ndetse na C igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo, kikaba ari igisubizo cy'ukuri. Ese hano urabona igisubizo cya nyacyo ari ikihe? Bibutsa ko ugiye no gukora ukabona ukeneye inama, kubera twe tuba tuzi ukuntu ibizami bikosorwa, ukuntu ibizami biba bibajije, ukuntu biba biteye. Ukeneye inama watubaza, serivisi aba ari ubuntu, tukagusobanurira ukuntu ikizami kiba kimeze. Hari abantu wenda bagenda bafite ubwoba, bakavuga ngo nibagerayo bakumva bafite ubwoba, bari gutinya ikizami. Ujye uduhamagara tugusobanurira ukuntu ikizami kiba kimeze, ntabwo kiba giteye ubwoba. Ndakeka ko amaze guhitamo isomo cy'ukuri rero hano, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano isomo cy'ukuri nta kindi ni C igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Nkomeje gushimira abantu mwavuye gukora, ariko mukaba ati reka tujye gushimira umuntu watwigishije. Hari abatwandikira, hari abaduhamagara, hari abyandika muri comment. Mwese mutuma tubona ko hari ikintu turi gukora, niyo mpamvu isomo rishya ryabafasha. Ikizame cyose gikozwe muzajya muhita mukibonera kugiye kwa ino YouTube channel yacu. Icyo usabwa ni kimwe, ukanda subscribe hasi kugira ngo isomo ryose nshyizeho, kugira ngo ikizame cyose nshyizeho ujye uhita ubibonera ku gihe. Ndakeka ko rero waramaze guhitamo C, ndakeka ko waramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 4, kirabaza ngo iki? Umuyobozi yenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi, ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru, ariko amaze kureba ibikurikira. Amaze kureba iki? Aravuga mu muvuduko w'abanyamaguru, kareba se abanyamaguru bari kwiruka, bari kugenda gahoro, bari kugenda ute? Beka ngo ubugari bw'umuhanda, ese umuhanda ungana ute? Ni muto, ni munini cyangwa? Seka ngo umubare w'abanyamaguru, ese mu muhanda mu kayira k'abanyamaguru hari abanyamaguru bangahe? Ese ni umwe, ese ni batanu, ese ni 10? Beka ngo nta gisozo cy'ukuri kirimo. Ikaba atari igisubizo cy'ukuri, B ikaba atari igisubizo cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cy'ukuri. Hano urabona icyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, uritegereza neza usubizanye ubwitonzi igisubizo cy'ukuri, cyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko amaze kugihitamo rero, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano isomo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ntabwo umuyobozi w'ikinyabiziga nta na rimwe aba yemerewe kunyura mu kayira k'abanyamaguru, kuko kunyura mu kayira k'abanyamaguru yaba agiye kubateza ibyago. Nyine ni akayira k'abanyamaguru, rero niyo mpamvu hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndakeka ko aramaze guhitamo D rero, ndakeka ko aramaze kuyandika ku gapapuro. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandikiye cyangwa uduhamagare kuri 0789931626 tubigufashemo. Ukeneye kwiga by'umwihariko, ufite akazi ntikagukundira kuza ngo twigane mu ishuri, ushaka cyangwa bitewe n'amasaha ubonekaho, mboneka saa 5 z'ijoro, uboneka saa 4 z'ijoro, icyo ukora ni kimwe, ufata telefone yawe cyangwa ufata kuri WhatsApp yawe ukatwandikira kuri 0789931626 tukatubwira amasaha ubonekaho ku munsi, tukajya turaboneka tukakwigisha mu buryo bwa online bw'ikoranabuhanga. Murabizi ibintu byose bisigaye byarabaye ikoranabuhanga, niyo mpamvu twashyizeho ubwo buryo kugira ngo namwe mushobora kuba bitewe n'imiterere y'akazi mukora bitabakundira kuza ngo twigane, kugira ngo namwe mujye mugerwaho mukore rimwe. Murabizi niyo ntego yacu. Ikibazo cya 5 rero kirabaza ngo kubyerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo. Ndakeka ko ibyo mubizi, ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo. Birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarura rumuri uretse ibitegetswe, ariko ibyo ntibireba amatara akurikira. Birabujijwe ko wagenda ugafata ikinyabiziga cyawe ugashyiraho andi matara mu mbavu zayo, ugashyiraho ay'umuhondo, ugashyiraho andi matara, biba bibujijwe, cyangwa utugarura rumuri uretse, ariko ibyo ntibireba amatara akurikira. Ubwo ugiye kureba yano matara bagiye kuduha, noneho mbwira se naye matara yo uba wemerewe kuba wahindura. Aravuga ngo amatara ndanga, ubwo hano bari kuvuga amatara ndanga cyerekezo, ibinyoteri. Bega ngo amatara ari imbere mu modoka, hari amatara bari imbere mu modoka, ndakeka ko muyazi. Seka ngo amatara ndanga burumbarare. Ndeka ngo ibisubizo byose nibyo. Yaboze ngo ibisubizo byose nibyo, babashatse kuvuga ngo A ni igisubizo cy'ukuri,
B ni igisubizo cy'ukuri ndetse na C ni igisubizo cy'ukuri. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri cyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko wamaze kubyitamo rero hano. Ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B. Amatara ari imbere mu modoka. N'amatara ari imbere mu modoka. Ndakeka ko niba mwaragiye mu binyabiziga byose ntabwo bifite amatara. Hari imodoka ugeramo ugasanga harimo ay'ubururu n'imbere mu kinyabiziga bitewe na nyirayo cyangwa bitewe n'itara akunda, cyangwa ugasanga harimo umutuku, cyangwa ugasanga harimo ay'umweru cyangwa yera. Rero amatara ari imbere mu kinyabiziga yo wemerewe kuba wayahindura ukayagira uko ushaka, ariko ahandi ho biba bibujijwe kuba wahindura amatara ku kinyabiziga cyawe. Ndakeka ko waramaze guhitamo B rero. Ndakeka ko waramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo niye mpamvu ituma tugomba kugabanya umuvuduko mu gihe hari ibihu. Ni igihe cy'imvura. Kino gihe cy'imvura turimo ibihu biri kumanuka bigasa nkaho bipfutse hasi, ntabwo uri kureba mu ntera runaka yagenwe. Ese ni ukubera iki tuba tugomba kugabanya umuvuduko mu gihe hari ibihu? Aravuga ngo igihe feri idakora. Ishobora kuba feri idakora. Mbega ngo igihe uhumishijwe n'amatara yo kubisikana, cyangwa undi muntu akaguturuka inyuma akagutunga ari amatara yo kubisikana maremare, nubwo biba bibujijwe aba agomba kuyazimya iyo agiye kubisikana, wenda bibaye ngombwa ko cyangwa yakoze ikosa arayagumuritse. Sega ngo igihe moteri imara ngo izime. Ndeka ngo nuko biba bitoroshye kubona ikiri imbere. Nka bino bisubizo bine urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Uritegereza neza rero usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri cyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Mbibutsa ko nka gutya hari igihe wenda mba ndi kwihuta cyangwa hari n'ababona ndi kugenda gahoro. Abantu baratandukanye. Rero nk'iyo ubonye video ngiye guhita mvuga igisubizo utari wamara kugihitamo, uba ushobora kuba uhagaritse video ukamaze ugahitamo igisubizo cy'ukuri ukabona gukobeza kugira ngo bidasa nkaho nagukopeje, kugira ngo amanota uragira kuri 20 aba ari ayawe. Uvuga ati kino kizamena gukora uyu munsi iyo nkora ari kugiramo 15. Rero hano ndakeka ko amaze guhitamo iso cy'ukuri. Ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni D. Nuko biba bitoroshye kubona ikiri imbere. Urabizi niba ari igihe cy'ibihu ntabwo uri kureba mu ntera runaka. Ubwo rero bivuze ko ugomba kugabanya umuvuduko kugira ngo urinde ibyago abandi bose bari gukoresha inzira nyabagendwa, abandi bose bari gukoresha umuhanda, kuko ntabwo aba ari wowe urimo wenyine. Ndakeka ko mujya mwumva n'umugani uvuga ngo umuhanda si umuharuro. Ndakeka ko rero mwari mwamaze guhitamo D. Ndakeka ko mwari mwamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 7 kikabaza ngo icyo ugomba gukora igihe uhagaze ku muhanda igihe cy'ibihu. Ikinyabiziga cyawe ugiparitse. Hano ntabwo wari kuvuga umunyamaguru. Hano ntabwo wari kuvuga umunyamaguru. Bari kuvuga umuyobozi w'ikinyabiziga. Hano ikintu cyose bari kuvuga bari kwerekeza ku muyobozi w'ikinyabiziga. None wakora iki? Ni igihe cy'ibihu cyangwa uhagaze impande y'umuhanda ariko ni igihe cy'ibihu. Ese nicyo ugomba gukora? Aravuga ngo kureka amatara ndanga akaguma yaka. Mbega ngo kureka amatara yo kubisikana hano akamena bihu akaguma yaka. Sega ngo kureka amatara yo kubisikana akaguma yaka. Ndeka ngo kureka amatara y'urugendo akaguma yaka. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri hari ikihe? Bibutsa ko ndi kubategura amasomo yerekeye ku matara ku bipimo, kugira uzahita uyabonera ku gihe ukanda subscribe. Ariko birashoboka ko bitewe n'igihe ufite, bitewe na code ufite, wenda uri kubona ari gutinda kugeraho, uhita unyandikira cyangwa ukamamagara kuri 0789 935 16 nkaba naguteguraho isomo nkahita ndiguhereza kugira ngo ugerwaho uzatsinde ku manota hejuru kandi bitakugoye. Murabizi niyo ntego yacu. Ndakeka ko rero mwari mwamaze guhitamo iso cy'ukuri. Ndakeka ko mwari mwamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni kureka amatara ndanga akaguma yaka, kugira ngo abagusanga babe bakubona, bahite bakubona ndetse ubarinde ibyago. Murabizi itara niyo mpamvu ikinyabiziga kigira amatara
aba ari kugira ngo umuntu uri mu ntera runaka akibonere kure. Ikibazo cya munani kikabaza ngo nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijuru rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Ukaba wayabonera mu ntera runaka cyangwa akaba yamurika mu ntera runaka. Iyihe ntera? Aravuga ngo metero 100, mbega ngo metero 50, sega ngo metero 40, reka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Ese nijoro ni igihe cya nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo abagomba igihe ijuru rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ingana iki mwa zino ntera baduhaye. Ndakeka ko rero wamaze guhitamo igisozo cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisozo cy'ukuri nta kindi. Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano igisozo cy'ukuri nta kindi ni C, muri metero 40. Bibutsa ko ikibazo nk'iki cyo ugihita ufata igisubizo cy'ukuri, kuko niba njya kukubaza n'ubundi ni gutya bazakikubaza kimeze. Bibutsa ko bino bibazo biragaruka, nta kintu bahindura. Bashobora gucurikiranya ibisubizo cyangwa bagahindura ingero. Niyo mpamvu ndi kubategura ayo masomo kugira ngo bafashe, arusheho kubafasha, ariko ntabwo bahimba ibindi bibazo. Kugira ngo rero uzakore mwita utsinda biba gusaba kureba imyitozo yaba iyo twashyizeho mbere kwa bino bizame byakozwe cyangwa n'ibizame biri gukorwa kano kanya, ukajya urabikosora ukihinega ukavuga ati buri munsi nzajya ngosora 2 cyangwa kimwe bitewe n'umwanya ubona, bitewe n'igihe ufite ukuntu kingana, ugerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Iyo ugize ikibazo uri gukosora ikizame uhita unyandikira cyangwa ukampamagara kuri 0788935623 nkagusobanurira serivisi yo kugusobanurira ikibazo cyose wagize mwa bino bizame byakozwe aba ari ubuntu. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 9 kirabaza ngo ikintu cyose cyatuma hahinduka ibyanditse bireba nyiri karita cyangwa ibiranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'umusoro haba mu magambo cyangwa mu ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gite? Aravuga ngo mu mezi 2, beka ngo mu kwezi kumwe, sega ngo mu minsi 15, deka nta gisozo cy'ukuri kirimo. Birashoboka ikinyabiziga cyawe cyagonze ntabwo kizongera gusubira mu muhanda cyangwa cyoherejwe mu mahanga. Rero ugomba guhita ubimenyesha ibiro by'imisoro n'amahoro haba mu magambo cyangwa mu baruwa ishinganye. None ibyo ngibyo bikorwa mu gihe kingana ute? Hano hari ibihe bagiye baduha mu mezi 2, mu kwezi kumwe, mu minsi 15. None wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Ndakeka ko amaze kugihitamo rero, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igisozo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisozo cy'ukuri kiri mu bundi bikorwa mu minsi 8. Niyo mpamvu hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ntacyo bashyizemo. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo ni iki mubi ibi wakwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho. Umuyobozi w'ikinyabiziga ukuri imbere ari kugenda gahoro, ukabona ugeze ahantu waba wemerewe kuba wanyuranaho. Ese muri ibi ngibi bikurikirana iki uba ugomba kwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho? Aravuga ngo nyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho, beka ngo mu muhanda w'icyerekezo kimwe, se ikavuga ngo aho tugomba kurenza ibipimo 30 mu saha, reka ngo ugeze mu muhanda utaringaniye. Hano bavuze kuri se aho tugomba kurenza ibirometero 30 mu saha. Ibiro bya kilometero runaka mu saha ikinyabiziga kiba kibifite. Iyo uri kugenda mu nzira nyabagendwa uri kureba umuvuduko uri kujya ugenderaho, ntimubigireho ikibazo. Ku kinyabiziga cyose gifite moteri kiba kibifite. Uri kureba se mu saha ninkomeza kugenda gutya, ndagenda ku muvuduko ungana ucya, ndaba nki ibirometero bingana ucya. Ikinyabiziga kiba kibifite. Urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Hano igisozo cy'ukuri nta kindi ni nyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho. Murabizi niba ugiye kunyuranaho mu ikoni ni ukwishyira mu byago, kuko ntabwo uri kureba imbere. Birashoboka ko indi modoka yaba yamanutse ugasanga muragonganye, habaye impanuka. Rero nyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho. Ugomba gutegereza ukamanza ukava mu kona ukabona kunyuranaho. Ndakeka ko ramaze guhitamo A rero, ndakeka ko ramaze kuyandika ku papuro. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo ni iki wakora mu gihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo. Bibutsa ko namaze kuhakorera video yo ku bimenyetso bimurika aho biba biri gukoresha ubwoko bw'amatara butatu, ariyo umutuku, umuhondo ndetse n'icyatsi. None wowe uragiye usanze mu zindi ndimi baravuga ngo ni kuri feruje cyangwa muri feruje, usanze harimo umuhondo. Ese uba wakora iki uri umuyobozi w'ikinyabiziga? Hano hari ibisubizo bine baduhaye rero, urahitamo icyanya cyo cyandike ku papuro uze kureba amanota uri bugire kuri 20. Aravuga ngo kongera umuvuduko,
mbega ngo kugumana umuvuduko wari uriho, seka ngo kwitegura guhagarara, seka ngo gufata feri cyane. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe mwa bino bisubizo bine baduhaye? Uritegereza neza igisubizo cy'ukuri ucyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko rero wamaze guhitamo isomo cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano isomo cy'ukuri nta kindi nise kwitegura guhagarara. Murabizi itara ry'umutuku riba riri kubwira ngo hagarara, icyatsi genda, naho umuhondo uri kubwira kwitegura guhagarara. Rero impamvu ugomba kwitegura guhagarara biva mu muhondo bihita bijya mu mutuku, niyo mpamvu ugomba kwitegura kuba wahagarara. Ndakeka ko yamaze guhitamo se, ndakeka ko yamaze kuyandika ku papuro. Ukeneye iyo video y'ibimenyetso bimurika usubira kuri YouTube channel yacu kugira ngo uzahite ubona andi masomo ngenda bategurira, ukanda subscribe hasi. Rero ndakeka ko mwari mwamaze guhitamo se, ndakeka ko mwari mwamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 12 kirabaza ngo umuyobozi ubonye ko hari undi umukurikiye ashaka kumunyuraho agomba kubahiriza ibi bikurikira. Ese ugomba kubahiriza iki ubonye ko batangiye kukunyuraho cyangwa ashaka kukunyuraho? Aravuga kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda. B ikavuga ngo kongera umuvuduko. C ikavuga ngo guhagarara. D ikavuga ngo A na C nibyo bisubizo by'ukuri. Kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda cyangwa guhagarara no guhagarara. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Ndakeka ko amaze kugihitamo rero. Ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Hari isomo cy'ukuri nta kindi ni A, kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda. Murabizi kunyuranaho bikorerwa ibumoso, niyo mpamvu ugomba kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda kugira ngo umuhe umwanya uhagije ibumoso akunyureho ataguteje inkomyi. Ndakeka ko amaze guhitamo A rero. Ndakeka ko amaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo iki cyapa cyerekana. Ese kino cyapa cyerekana iki? Ubundi kugira umenye ubusobanuro bw'icyapa ureba ku birango. Ese kino cyapa cyerekana iki? Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa buburira. Birango no kuba bifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Hari igihe batavuze umuzenguruko w'umutuku bakavuga ngo mu ibara ry'umutuku. Ibyo byose aba ari kimwe. Iravuga ngo ifungana ry'umuhanda. Beka ngo ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda ibumoso. Seka ngo umuhanda utaringaniye. Deka wana isomo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereza neza rero usubizanye ubwitonzi igisubizo cy'ukuri ucyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota wari buze kugira kuri 20 mwa kino kizame cyakozwe uyu munsi. Ikintu bigufasha ibonye watsinze urushaho gukosora, ntabwo wirara. Wabona wagize amanota make ushobora kutwandikira twakwigisha, cyangwa ukarushaho gukora imyitozo myinshi kugira ngo nawe ugere ku rugero rushimishije. Niyo mpamvu dukosora bino bizame biba byakozwe, niyo mpamvu tubategurira amasomo. Bibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandikiye cyangwa uduhamagare kuri 0788 935 16 dugufashe kubona kode mu gihe gitoya, tukwigishe mu buryo bwa online uri kure. Waduhaye amasaha aboneka ku munsi ugenda ukore rimwe uhita utsinda. Rero niyo ntego yacu. Ndakeka ko mwamaze guhitamo isomo cy'ukuri rero. Hano isomo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisomo cy'ukuri kirimo. Ubundi kino gisubizo cy'ukuri cyakagombye kuba ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda iburyo, kuko iburyo niho hatumye habaho ifungana ry'umuhanda. Niyo mpamvu muno nta gisomo cy'ukuri kirimo, niyo mpamvu ari D, nta gisomo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo inkombe z'inzira nyabagendwa cyangwa z'umuhanda zishobora kugaragazwa n'ibikoresho ngarurarumuri. Ibyo bikoresho bigomba gushyirwaho ku buryo abagenzi babibona ku buryo bukurikira. Murabizi ibintu byose bishyirwa mu muhanda aba ari kugira ngo abagenzi babibone bitewe n'ubutumwa bishaka kumuha. Aravuga ngo babona gusa ibumoso bwabo iby'ibara ryera. Beka ngo iburyo babona iby'ibara ritukura cyangwa risa n'icunga rihishije. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo babona gusa ibumoso bwabo iby'ibara ryera, iburyo bakabona iby'ibara ritukura cyangwa risa n'icunga rihishije, ibara risa n'icunga rihishije gusa. Reka ngo nta gisomo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Uritegereza neza usubizanye ubwitonzi igisubizo cy'ukuri ucyandike ku papuro. Hano rero ndakeka ko amaze kugihitamo. Ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Hano isomo cy'ukuri nta kindi ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri.
babona gusa ibumoso bwabo iby'ibara ryera, naho iburyo babona iby'ibara ritukura cyangwa risa n'icunga rihishije gusa. Ndakeka ko waramaze guhitamo rero, ndakeka ko mwari mwamaze kubyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 15 kibaza ngo iki? Kirabaza ngo iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa bigaragazwa kuvaho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira. Hari igihe bishobora kuba ngombwa ko bayobya umuhanda. Mu bihe bihe? Ni igihe cy'imvura, inkangu zacize zitwara umuhanda, biba ngombwa ko bawuyobereza ahandi, cyangwa hari impanuka yabaye, ikimodoka kinini kigwa mu muhanda kirawufunga. Rero bagomba kubereka ahantu mugomba gukikirira iyo nkomyi, cyangwa ahantu mugomba kujya, mu inzira mugomba gukurikira. Rero hari icyapa kihashyirwa. Ese gifite ubuso bw'amabara asute? Ubuso, iyo bavuze ubuso ni hari haba hari ikirango. Muri aha haba handitsemo ikirango, niho mu buso. Aravuga ngo umukara, mbega ngo umweru, se ngo umutuku, ndeka nta giso cy'ukuri kirimo. Hano muri igiso cy'ukuri cyanya cyari ikihe rero? Ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro, ndakeka ko wamaze kugihitamo. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta giso cy'ukuri kirimo. Ubundi hakagombye kurangwa n'icyapa gifite ubuso bw'ubururu, kuko aba ari icyapa gitegeka, kiri kukubwira ahantu ugomba gukikirira inkomyi. Ndakeka ko wari wamaze guhitamo D, ndakeka ko wamaze kuyandika ku papuro. Niba utari wahisemo D, ndakeka ko nikigaruka kitazakunanira. Ubundi byakagombye kuba ubururu, ariko urabona ko ubururu ntabwo bashyizemo, ko kiriya cyapa kikwereka ahantu ugomba gukikirira kiba gifite ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umweru. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Tegereza neza icyapa dufite. Nacyo kimeze nka bya bindi twabonye ruguru, gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera n'ibirango by'umukara birimo 10%. Ese kino cyapa gisobanura iki? Hano hari ibisubizo bine baduhaye. Hitamo icyanya cyo cyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Aravuga ngo umuhanda wubatswe nabi, bakagishyira ahantu hari umuhanda wubatswe nabi. Mbega bavuga ngo agacuri kateza ibyago, se ngo umuhanda utaringaniye, ndeka ngo kazamuko gahanamye. Ese hano rero igisubizo cy'ukuri cyanya cyari ikihe mwa bino bisubizo bine baduhaye? Uritegereza neza usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri cyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko wamaze kugihitamo rero igisubizo cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, agacuri kateza ibyago. Iyo 10% riri mu hano rero bashyiramo 10% bitewe n'agaciro ukuntu kangana. Ntabwo buri gihe haramo 10%, bashobora gushyiramo 20%, ugahita umenya ako gaciro ukuntu karaba kameze. 30%, 40% bitewe n'ukuntu ako gacuri gahanamye. None ndakeka ko wari wamaze guhitamo B, ndakeka ko waramaze kuyandika ku papuro. Ntuzabyitiranye n'akazamuko gahanamye. Akazamuko 10% riba riri mu ruhande rw'ibumoso. Hano uri kubona ko bererekeye mu ruhande rw'iburyo. Hano rero igisubizo cy'ukuri ni B, ndakeka ko waramaze kucyandika ku papuro. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Gifite ishusho, ese urabona gifite iriya shusho we turi gukosorana? Ese ni uruziga, ese ni mpande eshatu, ese ni mpande enye? Ndakeka ko wamaze kwisubiza ni mpande enye. Ubuso, ese busa umukara, ese busa umuhondo, ese busa icyatsi? Ubuso ni ubururu. Ibirango, ese bisa umukara, ese bisa umutuku? Ibirango by'umweru. Ese kino cyapa gisobanura iki? Hano hari ibisubizo bine baduhaye. Iravuga ngo guhindura icyerekezo ibumoso uganaho bahagarara. Beka ngo umuhanda udakomeza. Sega ngo ni byemewe guhindura icyerekezo ibumoso. Beka ngo guhindukira icyerekezo, guhindura icyerekezo ibumoso ugana ku cyome. Ese hano urabona igisubizo cyanya cyari kihe? Kino cyapa gisobanura iki? Tegereza neza usubizanye ubwitonzi igisubizo cy'ukuri cyandike ku papuro. Mbibutsa ko muri bwa buryo bwo kubategurira amasomo hari amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda. Niba utari wareba iyo video, nagushishikariza kujya kuyireba, kuko iyo video umara kuyireba ibibazo nk'ibi byerekeye ku byapa bitakunanira. Kandi ukibuka ko ibyapa bakunda kubibaza hari igihe babajije mu buryo bw'amashusho cyangwa mu buryo bw'amagambo. Kugira uzakorera imwe rero isomo rya mbere ubundi ugomba kwiga aba ari ryo ku byapa. Ndakeka ko wamaze gutema isomo cy'ukuri rero hano. Ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano isomo cy'ukuri nta kindi ni B, umuhanda udakomeza. Urabona ko hari umuhanda uri kuzamuka, hariho agashami k'ibumoso ariko uri kubona ko gafite iherezo, kuri kubona kagarukiye mu buso.
uri guhita ubona ubururu burakazengurutse, bivuze ko umuhanda udakomeza. Rero hari igihe uba uri mu nzira nyabagendwa ukabona akantu kameze nk'umuhanda gashamikiye ku muhanda urimo, ukaba wakagira ngo ni umuhanda wenda uratuma ugerayo kure, ni umuhanda w'ubusamo, ukavuga ati reka nze nkucemo cyangwa nkurikire iyo nzira. Rero bagomba gushyiraho kino cyapa kugira ngo bakumenyeshe ko umuhanda udakomeza, utazawujyamo wagera imbere ukongera ukagaruka. Murabizi ibintu byose byo mu muhanda biba bihebereyeho kugira ngo byorohereze abantu bari gukoresha umuhanda, bibarinde ibyago, bibafashe. Ndakeka ko wari wamaze guhitamo B, ndakeka ko wari wamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 18, kirabaza ngo tegereze neza, kirabaza ngo iki, kirabaza ngo utuyira turi ku mpande z'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru biharirwa aba bakurikira mu bihe bikurikira. Ese biharirwa bande mu bihe bihe? Iravuga ngo iyo hari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Murabizi hari ibimenyetso, amategeko runaka ashyirwaho n'ibimenyetso, bishobora kuba ibyapa, bishobora kuba ibimenyetso bimurika, bishobora kuba n'ibindi bimenyetso bitewe n'amategeko bashaka kuguhereza. Mbega ngo iyo badatatanye kandi bayobowe n'umwarimu. Sega ngo iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Bavuze hari, se baravuze ngo hatari. Ntuzabyitiranye rero. Mbega ngo ibisubizo byose ni ukuri. A ikaba ariyo, B ikaba ariyo, ndetse na C ikaba ari igisubizo cy'ukuri. Hano urabona igisubizo cya nyacyo ari ikihe? Uritegereza neza usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri cyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota ubuze kugira kuri 20. Hano urabona igisubizo cya nyacyo ari ikihe? Ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro rero, ndakeka ko amaze kugihitamo. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C, iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Ndakeka ko amaze kugihitamo rero, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho. Aha hakurikira hehe? Aravuga ngo mu nsisiro gusa. Beka ngo ahegereye inyamaswa zikurura. Sega ngo hafi y'amatungo. Deka nta kiso cy'ukuri kirimo. Hano ikintu mbona abantu bakunda kumbaza cyane cyane ubwo ni bano batoya, bari kumbaza ngo ese mu nsisiro ni he, ngo ese mu nsisiro bibashatse kuvuga iki? Undi mu nsisiro ni nk'ahantu batuye abantu, ni nko mu mudugudu. Rero turaduhanda tuba turimo nitwo baba bari kuvuga hano. Turaduhanda acamo imodoka imwe hagashira iminota 30, hagacamo iminota 40, hagacamo indi modoka, hacamo isa hagacamo indi modoka, imodoka ziri gucamo gake gake. Turaduhanda nitwo duhanda two mu nsisiro. Muri make atari umuhanda nyabagendwa ukoreshwa cyane. Akenshi utwo duhanda dukunda gukoreshwa n'abahatuye. Rero hano urabona igiso cy'ukuri ari ikihe? Byo ntabwo ari byo twari turi kuvugaho, twari turi kwirebera kwa kino kibazo batubajije uyu munsi. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ndakeka ko amaze kugihitamo, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi. Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano iso cy'ukuri nta kindi ni D, nta giso cy'ukuri kirimo. A ntabwo ariyo, B ntabwo ariyo, ndetse na C ntabwo ariyo. Ubundi igisubizo cy'ukuri cyakagombye kuba mu nsisiro ndetse n'ahandi hose. Iyo bashyizeho mu nsisiro gusa nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iyo bashyiraho mu nsisiro ndetse n'ahandi hose cyari kuba igisubizo cy'ukuri. Niyo mpamvu hano rero aba ari byiza kuza tugakosorana kino kizami kiba cyakozwe, ko ntabwo dukosora gusa ahubwo dukosora turi no kwiga. Wabona hari isomo ukeneye ukaryandika muri comment nkazari gutegurira, ugakanda subscribe kugira ngo nindi shyiraho uzahita uribonera ku gihe. Ndakeka ko rero wari wamaze guhitamo D, ndakeka ko wari wamaze kuyandika ku papuro. Niba wari uhisemo A, ubonye impamvu itabaye igisubizo cy'ukuri. Byakagombye kuba mu nsisiro ndetse n'ahandi hose. Ndakeka ko rero wari wamaze guhitamo D. Ikibazo cya 20 nacyo cyanyuma tugiye gusorezaho kirabaza ngo iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zikoreshwa nk'amavatiri y'ifasi cyangwa amatagisi zifite uburemere bwemewe butarenga ibiro 3500 ni aravuga ngo kilometero 60 mu saha, mbega ngo kilometero 40 mu saha, sega ngo kilometero 75 mu saha,
ndeka ngo kilometero 20 mu isaha. Mbibutsa ko ibintu bya kilometero runaka mu isaha ikinyabiziga kiba kibifite, ntuzabigireho ikibazo. Iyo utwaye ikinyabiziga cyawe gifite moteri uri kureba ese ndi kugendera ku muvuduko ungana ute mu isaha, ese nkomeje kugenda kuri muvuduko ndi kugendaho mu isaha hana abangiye igihe kingana ute. Ndakeka ko rero wamaze gutemezo cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni se kilometero 75 mu isaha. Ndakeka ko rero wamaze kugitamo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Kino kizame dukosoye, ndakeka ko hari ikintu kigufashije. Hari ikintu ukeneye ko nkwigisha ucyandika muri comment. Ukeneye kwiga by'umwihariko, ufite akazi katakwemerera ngo uze twigane mu shuri, ushaka kwiga online, kwandike cyangwa uduhamagare kuri 078 935 bigufashemo. Rero Imana ibaho umugisha abantu bari gukunda gukora mwa kino cyumweru, mukunde kureba kino kizame ndi kubona kizeho. Ndabakunda cyane, Imana ibaho umugisha, mugira ibihe byiza.